Jiwa kwa ndavi fuzi ni nianza tuikure. Ufuzi wichi? Sofa, baba rira, ili nianza tuikure. Tony, uzikuru mnichani wawe? Na Sony? He? Unakuriki ngo nigarure do. Unakuriki. Do ko mukunda kuko unakuriki kugira ngo abantu bose bibagirwe n'icyo azajya atekereza. Mana yanjye. Nase kumereza senye sabikora. Namaze kuba karara. Ngende ndara. Oya tubireka ubwo se utanyibagije. Ndashaka kukubaza kuki wabonye grand frère ukikanga. Mbwira man byaranangaje ndabitinze ahubwo nuko ndayise nyine bikoreza imbere ya grand frère. SEKIBI SEKIBI way. Oya oya ihute nta kibazo. Ngiye vuba kandi nyene guhamagara sibyo? Oya nanga n'umukunzi wawe. Nta kibazo. Nta kibazo rwose. Wakakuri. Aline. Aline. Ubu namaze kumenya ko ndi nabo turi kumwe
nabaribo ubu ndakuzi neza rero niyo mpamvu ntazongera kuzana nikandagira kandi ikintu ntabwo wance mu rugo nshobora nuramuko nanshoboye n'umuntu wazaza kuba mu rugo aho ho mushakira n'inzu kuko nimunaniranwa azemera ajya no kwikodesha abunde uri ahunda cyane cyane ahubwo tuzi reka mbwire ibintu bizaguhira sha nago amerwo ni bizaguhira abe oya rwose oya foster kwegera no gutyo rwose ntabwo ndakunda kunda ndakunze tujye twicanda tutegeranye none se nangiye no kuba nkugiye tangiye kumpunga ntabwo njye ariko byaba byiza tujye twicara cyangwa duhagarara cyangwa se tugenda cyangwa wakoze cyane Buriya ahubwo wowe
Aline ziyaza agukinga ibikarito mu maso garagukunda. Kandi utangiye bya bintu byawe na wa muhungu bitanga mu Kongo. Yo kungira inama ngari n'agamunda mu mubiri mu mutima. Buriya zakuyobya. Anyobye. Azagusaza ubigishisha umwe ku gasozi. Uri kumva? Aline. Ese ubundi wawe iyo urebye ubona uri reva nawe. Aline ni ikirara ni wa mukobwa nyine ukunda ibintu by'amaraha. By'amaraha? Ibyo ngibyo uzawivugishwa ngo uramukunda wese ufite iki? Eh ndakumva ahubwo wowe nyine ufite urwo rukunda abantu kuko bafite ibintu ariko Aline namwe ubwo agukunda icyo ngicyo kimenye. Urabizi neza. Narukunda wowe? Sawa nyine. Arankunda neza. Ushaka wagenda gakeye. Dibe ni byinkundo uri kwinjiramo mpfusha umwanya wawe ubusa ukabihagarika. Ahubwo rero wowe sibyo. Ni ukuri pe ahubwo ugiye gusara. Yego komana nanjye. Yego nyine ndamuzi ajya kubeshya nyine nishinzi nisatura ni wa muntu ehehe. Ntabwo ngusobanurije. Ukunda umuntu nkuri ushingiye kuki? Ndeka ngusobanurije. Nsobanure si biki? Ari ni yiri kumupfobo byawe umutuka umuserereza ngembifata muri wowe ngembifata muri positive uri muri amutaka ahubwo ndumva ari byiza ahubwo cyane kuko ni muri avanga ni mubi nge yari ndamukunda naho arankunda ibirenze ibyo uzabibona ibyo nkubwira ko wayobye warayobye rero ibyo uri kumbwira ngo ngarine ngo nimfane ngo ninshinzi ni ibiki byo sindabimubona nanubwo mbizi ntabwo ni igisamura abana hanyuma ari mwebwe se nabona iminsi mike yamumenyanye wari wamumenya neza abana bigana se ko batabimbwira ibyo ngibyo uri kuvuga abana bigana bavuga ko ari umwana mwiza no mu ishuri ari natsinda nge twaravukanye ese ubundi ukareka ngo ari natsinda ujye ubu wakangaye yewe iyo nabaye uwa mbere nyine mbuka kabiri iratamishije nabaye wa kabiri ari nese wakubwiye ko yabaye wakangaye uwa gatatu ngo wakangaye uwa gatatu niba hari umuntu ubaho ubeshya kuri iyi si ni we wa mbere njyewe cyangwa Aline Aline umuntu wabaye wa 30 nabangaye ngo yabangwa kangahe ngabiki bakunzi ba filime nyarwanda tukuzene filime nshyashya isohotse akakanya yitwa dufite imana dufite imana ye hanze njya kwiga ariko nza gutera umukobwa indambyara bwiza none nguyu yego rwose mugo mwiza ndagukunda nzamurera kutambwiye kufite nundi zanano ndakujya mu cyumba iri guca kuri YouTube channel yitwa Big Family TV reka nsubiremo yitwa Big Family TV nyarukira y'ubu wa mbere mu kuyireba kuko akanya tuvugana yahageze biri bako ahubwo se wowe uribona ubu ubona wananyigereza eh ariko ubundi bwi uri ugira umutima cyangwa n'ikibumbano baguteretse nibe nanjye ni umutima kowe ntabwo mugira niba baragusize kwa muganga nawe uri mu kimoteri ugende ubushaka gutora ubukoreshe kuko mama ntukoresha igice cyo hasi gusa dufite imana